Mwiriweho bakundwa nshuti na bene data muteraniye hano namwe abakurikiraniye kuri radio kuri jewe ni hirwe rikomeye cyane kuba ndi kumwe namwe hano muri Merida muri Repubulika ya Mexique kugira ngo nsangire hamwe namwe uyu mwanya tuvuga ku isomo ryitwa ubwiru bwo guhindurwa. Ubu bwiru turabusanga mu byanditswe ndetse intumwa Paulo ikatubwira mu byanditse mu Bakorinto ba mbere igice cya 15 murongo wa 49 ugakomeza atubwira ibi bikurikira. Kandi nk'uko twambaye ishusho y'ubutaka niko tuzambara n'ishusho y'uwijuru. Nuko bene data, icyo mvuga ni iki? Yuko abafite umubiri n'amaraso bisaba batabasha kuragwa ubwami bw'Imana, kandi ibibora bitabasha kuragwa ibitabora. Dore mbamenera ibanga, nti tuzasinzira twese, ahubwo twese tuzahindurwa mu kanya gato, ndetse mu kanya nk'ako guhumura no guhumbya, ubwo impanda y'imperuka izavuga. Impanda izavuga koko abapfuye bazurwe ubutazongera kubora, natwe duhindurwe, kuko uyu mubiri wo rukwiriye kuzambikwa kutabora, kandi uyu mubiri upfa ukwiriye kuzambikwa kudapfa. Ariko uyu mubiri wora numara kwambikwa kutabora, n'uyu upfa ukambikwa kudapfa, nibwo azasohora rya jambo ryanditswe ngo urupfu rumizwe no kunesha. Aha intumwa Paulo itubwiye kubirebana n'ubwiru bwo guhindurwa k'umubiri wa buri mwana wese w'umuhungu n'umukobwa w'Imana, kandi ibyo nabyo ni nabyo byavuzweho n'umukuru wacu umwami Yesu Kristo. Isomo ryacu muri uyu mwanya niri ubwiru bwo guhindurwa. Nimwicare mwese nyamuneka, mwebwe muri hano. Guhindurwa k'umubiri kwa buri mwana w'umuhungu n'umukobwa w'Imana n'ubwiru. Ubu bwiru nibwo Pawulo avugaho muri kino cyanditswe, aho atubwiye ko ari ubwiru. Agira ati, dore mbamenera ibanga, dore mbamenere bayishurira ubwiru. Rero buno bwiru bugomba gusohora mu gihe cy'iherezo ku munsi wa nyuma, kubera yuko Yesu Kristo ubwe nawe arimo atubwira ku muzuko w'abapfuye bizera Kristo. Ibyo bivuga mu gice cya 6 murongo wa 39 kugeza kuri 40 muri Yohana, avuga ati, kandi ibyo data wantumye ashaka ni ibi, ni ukugira ngo mu byo yampaye byose nagira na kimwe nzimiza, ahubwo ngo nzakizure ku munsi w'imperuka. Ese ni ryaravuze ko azasoza umuzuko? Ni ku munsi w'imperuka. Kuko icyo uwantumye ashaka ni iki? No kugira ngo umuntu wese witegereza umwana akamwizera ahabwe ubugingo buhoraho, nanjye nzamuzure ku munsi w'imperuka. Ahangaha rero tumvise isezerano dufite ryo kuzuka kw'abizera Kristo bamaze gupfa. Ese ni kuyahe matariki? Ni mu kihe gihe? Ni ku munsi w'imperuka. None se umunsi w'imperuka ni uwuhe? Ntabwo ari umunsi w'amasaha 24. Kubera ko umunsi umwe maso y'umwami Petero atubwira mu gice cya 3 murongo wa 8 mu rwandiko ruri wa kabiri, atubwira yuko tutagomba kwirengagiza ibyo ku munsi umwe mu maso y'umwami ari nk'imyaka 1000 n'imyaka 1000 nayo ari nk'umunsi umwe. Aravuga ati, ariko bakundwa, iri jambo rimwe ntirikabasobe yuko ku mwami Imana umunsi umwe ari nk'imyaka 1000 n'imyaka 1000 ari nk'umunsi umwe. Ndetse n'umuhanuzi Mose muri Zaburi ya 90 murongo wa 4 nabwo atubwira nk'ibyo ngibyo, kuko umunsi umwe ku mwami mu biri mw'abantu ungana n'imyaka 1000, no kuvuga ngo ni ikinyagihumbi. Kandi igihe tubwiye ku minsi y'imperuka, intumwa Paulo mutega amatwi mwumve uko abivuga mu rwandiko rw'u rwa mbere yandikiye Abaheburayo mu gice cya mbere, aho ngaho aratubwira ibi. Kera Imana yavuganiye na basogokuruza mu kanwa k'abahanuzi mu bihe byinshi no mu buryo bwinshi, naho muri iyi minsi y'imperuka yavuganiye natwe mu kanwa k'umwana wayo uwo yashyiriyeho kuba umurago wa byose, ari nawe yaremesheje isi. None se ni ryari Pawulo avuze yuko Imana yavugiye muri Yesu Kristo
ivugira mu mwana wayo aratubwiye ngo naho muri iyi minsi imperuka yavuganiye natwe mu kanwa k'umwana wayo none ubu hamaze kurangira imyaka 2000 kandi Paulo muri kirya gihe nabwo yarimo atubwira ko Imana yavugiye muri Yesu ari mu minsi imperuka none se byasobanuka bite ko irya minsi ya Yesu yari minsi imperuka none ubu ngubu hamaze kurangira imyaka 2000 kandi mutagatifu Paulo kirya gihe yarimo atubwira yuko Imana yarimo ivugira muri Yesu mu minsi imperuka none ni gute byasobanuka yuko irya minsi ya Yesu yari minsi imperuka none ubu hakaba hamaze kurangira imyaka 2000 nuko kubera ko umunsi umwe maso umwe ari imyaka 2000 imyaka 2000 ingana n'umunsi umwe Iyo havuzwe rero mu byanditswe iminsi imperuka habarimo havugwa ibinyagihumbi bya nyuma n'ukuvuga ngo habarimo havugwa ikinyagihumbi cya gatanu cya gatandatu n'ikinyagihumbi cya karindwi rero ni nkuko iminsi ya nyuma y'icyumweru iminsi ya nyuma y'icyumweru ni kwa kane ariwo munsi wa gatanu kwa gatanu ariwo munsi wa gatandatu no ku isabato ariwo munsi wa karindwi rero mu maso y'Imana ibyo bingana n'iminsi iminsi imperuka ariyo ikinyagihumbi cya gatanu ikinyagihumbi cya gatandatu n'ikinyagihumbi cya karindwi rero igihe Yesu yari afite imyaka iri hagati y'ine n'irindwi nibwo hatangiye ikinyagihumbi cya gatanu niyo mpamvu rero Imana yarimo ivugira mu minsi imperuka ivugira muri nde ivugira muri Yesu Kristo kandi yakomeje no n'ubundi kuvuga mu minsi imperuka ivugira muri Yesu Kristo ivugira no mu bigishwa muri bamareka ba mesaje barindwi none kuri uyu munsi imperuka yagombaga kutuvugishiriza muri marayika mesaje wayo rero ubu hamaze kurangira imyaka 2000 kuva kuri Kristo kageza none ubu hamaze kurangira rero iminsi 2 ariko maso y'Imana ariko iyo minsi mu biremwa abantu ni imyaka 2000 ikinyagihumbi cya gatanu n'ikinyagihumbi cya gatandatu kandi ubu ngubu maso y'Imana hasigaye gusa umunsi w'imperuka ari wo kinyagihumbi cya karindwi ariko mu biremwa abantu rero mu kinyagihumbi cya karindwi isezerano Kristo yatanze nigiye yavuze ati nanjye nzabazura ku munsi w'imperuka iryo sezerano rigomba gusohora rero kugira ngo iryo sezerano risohore mbere na mbere hagomba kubanza hagasohozwa ibyanditswe hano impanda y'imperuka igomba kubanza ikavuga nk'uko bivuga ngaha ntago tuzasinzira twese ahubwo twese tuzahindurwa mu kanya gato ndetse mu kanya nka kugumura no gumbya ubwo impanda y'imperuka izavuga impanda izavuga koko abapfuye bazurwe ubutazongera kubora maze natwe duhindurwe none se impanda y'imperuka ni iki impanda y'imperuka ni ijwi rya Kristo ririmo rivuga ari ubwa nyuma rivugira hagati mu biremwa abantu kubera ko ijwi rya Kristo rihagarariwe n'impanda rero niyo mpamvu mwebwe mwumva no mu byayishuwe igice cya mbere umurongo wa 10 aho naho tuhasanga Yohana umwigishwa uburyo yumvise ijwi rikomeye ry'impanda akaryumvira ku munsi umwami nkuko tubirirwa mu gice cya mbere umurongo wa 10 n'uwa 11 Yohana agira ati ku munsi umwami wacu nari ndi mu mwuka none se tumaze kumva umunsi umwami wariwo n'umunsi w'imperuka ni nacyo kinyagihumbi cya karindwi rero mwumve aho Yohana yajyanywe yarajyanywe agezwa mu kinyagihumbi cya karindwi aravuga ati ku munsi umwami wacu nari ndi mu mwuka inyuma yanjye numva ijwi rirenga nk'iry'impanda rivuga riti ndi Alpha na Omega itangiriro n'iherezo none se Alpha na Omega ninde itangiriro n'iherezo ninde n'umukundwa wacu umwami Yesu Kristo iri ni ijwi rya Yesu Kristo ariko mutega amatwi iri ijwi rya Yesu Kristo rimeze nk'ijwi rikomeye ry'impanda ntabwo ari ijwi ry'impanda ahubwo ni ijwi rimeze nk'iry'impanda ikomeye ririmo ryumvikana ijwi rivuga hakoreshejwe ubutumwa bw'impuruza ubutumwa bukomeye n'ubutumwa bwa dispensation ari bwo Kristo ku munsi wa nyuma agomba kuzaba arimo avugira muri marayika mesaje we rero mwumvise uko twagombaga kumva ijwi ry'Imana uko twagombaga kumva ijwi rya Kristo ijwi rikomeye ry'impanda ku munsi wa nyuma impanda y'imperuka ni nk'uko n'ubundi yagiye avugira mu bisekuru byatambutse n'Imana yavugaga inyuze mu bantu zo mu isezerano rya kera nyuma ivugira muri Yesu Kristo nyuma tugatahura uburyo yavugiye ndetse no muri bamareka wa mesaje be barindwi ibisekuru birindwi cyangwa se ibisekuru by'itoro ry'abanyamahanga yavugiye muri Paulo ariwe yavugaga ati ntabwo ari jye uriho ahubwo ni Kristo uba muri jye
rero yari Kristo ari muri Paulo kandi yari Kristo muri buri wese muri bano bamareka wa message barindwi bisekuru bindwi by'itorero ry'abanyamahanga niwe wagendaga avuga nkuko Kristo yari yarabisezeranije kugira ngo ahamagara kusanyiriza hamwe intore ze zose zo muri buri gihembwe cyangwa se buri gisekuru cy'itorero rye kugira ngo akusanyiriza hamwe intama ze nkuko yabivuze muri Yohani 10:14-16 Nije mwungeri mwiza kandi menye izanjye izanjye zikamenya nkuko data amenya nanjye nkamumenya kandi mfira intama zanjye mfite n'izindi ntama zitarizo muri uru rugo ruba ngo ntagara abaheburayo nazo nkwiriye kuzizana zizumva ijwi ryanjye kandi zizaba umukumbi umwe zigira mwungeri umwe rero anga mwumvise uburyo muri kino cyanditswe dutahuyemo yuko Kristo asezeranije guhamagara izi ntama ze zo mu banyamahanga aho ngabo ntagara mu mukumbi w'abaheburayo kandi avuze yuko bazumva ijwi rye kandi hazaba umukumbi umwe habe n'umwungeri umwe ariko Kristo igihe yazutse nyuma yo gupfa kwe yarazutse arazamuka ajya mu ijuru nyuma yaho ndetse amanuka ari mu mwuka wera kandi yakomeje kuvuga ahamagara intama ze zo muri buri gisekuru muri buri gihembwe abahamagara te anyuze muri buri marayika message wo muri buri gisekuru mu itorero rye ry'abanyamahanga ubwo nibwo buryo intama zagiye zumva ijwi rya Kristo mu bihembwe bigiye bitandukanye by'itorero ry'abanyamahanga muri ibi bihembwe byose uko ari birindwi by'itorero ry'abanyamahanga none se ni gute twagombaga kumva ijwi rya Kristo mu gisekuru cy'ibere komeza imfuruka ijwi rikomeye ry'impanda twagombaga kuryumvira muri marayika message we uwo yagombaga gutuma ku munsi wa nyuma rero nimwumva uburyo Kristo hano atubwira yuko intama ze zumva ijwi rye mu gice cya 10 umurongo wa 27 ugakomeza avuga intama zanjye zumva ijwi ryanjye nanjye ndazizi kandi zirankurikira kandi nziha ubugingo buhoraho kandi ntizizarimbuka na hato iteka ryose kandi nta wazivunura mu kuboko kwanjye data wazimpaye aruta bose nta ubasha kuzivunura mu kuboko kwa data jyewe na data turi umwe rero mwumvise uburyo hano Kristo atubwira kuri izi ntama ze ari bo bana be aba ni abantu bafite amazina yabo yanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana n'intama kandi amazina yabo yanditswemo isi itararemwa rero dutahuye uburyo Kristo yagombaga kuba arimo ahamagara kusanyiza hamwe intama ze zo muri buri gisekuru iri ni ijwi rya Kristo ririmo rivuga rihamagara intama ze iryo ni ijwi ry'impanda yo muri buri gisekuru yagendaga ivugisha intama naho ku munsi wa nyuma kinyagihumbi cya 7 hagombaga kuba hariho ijwi rya Kristo nk'ijwi rikomeye ry'impanda kubera ko mu bisekuru bindwi by'itorero ry'abanyamahanga twatahuye yuko ari ijwi rya Kristo ryari rihari ariko rinyuze muri buri marayika message Paulo Irene Martin Colomba Luther Wesley na Revera William Marion Branham ryabaye ijwi rya Kristo ryari rihari rihamagara rikusanyiriza hamwe intama zose ni ijwi rya Kristo nk'impanda irimo ivugisha ishyanga ryayo intama ze kandi abakusanyiza hamwe mu mukumbi we kandi umukumbi we ni itorero rye umubiri we wibanga ugizwe n'abizera ariko ubu noneho ni gute yagombaga gukora imavugira hano kandi ni iki yagombaga gukora imamenyekanisha mu ijwi rya Kristo hano mu gisekuru cyo rikomeza imfuruka reka twumve ibyo Kristo avuga mu ijwi rye rimeze nk'iry'impanda ibyahishuwe kandi umurongo wa mbere avuga ati hanyuma y'ibyo ngiye kubona mbona mu ijuru urugi rukinguye kandi numva rya jwi nabanje kumva rivugana nanjye rimeze nk'iry'impanda aha twumvishe ijwi rya Kristo bundi bushya rimeze nk'iry'impanda rimbwira riti zamukuze hano nkwereke ibikwiriye kuzabaho hanyuma y'ibyo none se tuzazamuka tujye tugomba gufata ikigenda juru cyangwa se indege cyangwa se ikimeze nk'icyo ngo kitujyane mu ijuru tujye kumvira ijwi ry'Imana hariya mu ijuru ijwi ry'Imana ijwi rya Kristo riza ku isi muri buri marayika message uwo aba yatumye ku isi Imana yavugiye mu bahanuzi bayo mu isezerano rya kera nyuma yaho ivugira muri Yesu Kristo nyuma yaho ivugira mu bigishwa be nyuma yaho ivugira muri marayika message uko ari barindwi naho kuri umunsi wa nyuma tugiye kumva ngo ni murinde azaba arimo atuvugishirizamo atumenyesha bino bintu byose bigomba kubaho vuba bidatinze
tugomba kuzamuka tukajya mu gisekuru kibere komeze mfuruka naha nga kwisi nubundi ariko noneho mu gisekuru cyo mwijuru tugomba kuzamuka tujyaho azabari iyo tuza kuba turi mu gisekuru cy'ambere cy'itoro ry'abanyamahanga twakazamutse tujya mu gisekuru cy'ambere ari umwuka wera yarari Yesu Kristo umwuka wera yarimo avugira muri Paulo iyo tuza kuba twari dutuye mu gisekuru cy'akabiri twakazamutse tujya mu gisekuru cy'akabiri aho Yesu Kristo umwuka wera yarari arimo avugira muri Ireneo bityo bityo iyo tuza kuba dutuye hamwe muri bino bisekuru twakabaye tuzamuka tujya aho Yesu Kristo yari ari mu mwuka wera arimo avugira muri message w'icyo gisekuru none ubu ngubu kubera ko bino bisekuru birindwi byose byamaze kurangira nta nahamwe akivugira habe numwe muri abangaba abo bose baragiye bari muri paradizo bararuhutse ariko ubu noneho Kristo ari mu gisekuru kibere komeze mfuruka arimo avugisha itorero rye akoresha ijwi rikomeye ry'impanda akoresha ubutumwa bwa dispensation akoresha ubutumwa bwiza bw'ubwami none se niki avuga ko azaba arimo avuga ni ibintu byose bigomba kuvaho bidatinze zamukuze hano hano hejuru mu gisekuru kibere komeze mfuruka kugira ngo nkwereke ibintu bikwiriye kuzabaho hanyuma y'ibyo no kuvuga ngo ni nyuma y'ibyamaze kuba mu bisekuru birindwi by'itorero ry'abanyamahanga rero reka tuze twumve ngo ni muri nde hazamenyekanishirizwamo bino bintu byose bigomba kuva bidatinze kubera ko muri uwo nguwo uzaba arimo amenyekanisha bino bintu uwo niwe Yesu Kristo azaba arimo yigaragarizamo arimo avugisha itorero rye akoresheje ijwi rikomeye ry'impanda mu gisekuru kibere komeze mfuruka ibyayishuye 22 umurongo wa 6 haratubwira ngo ni muri nde tuzumviramo bino bintu byose haravuga ati arambwira ati ayo magambo nayo kwizerwa nayo ukuri kandi umwami Imana itegeka imyuka y'abantuzi yatumye marayika wayo kwereka imbata zayo ibintu bikwiriye kubaho vuba ese ninde atumye ni marayika message we ngo akore iki ngo yereke imbata ze ibintu bigomba kubaho vuba bidatinze rero hakoreshejwe uyu marayika message we niwe Yesu Kristo ku munsi wa nyuma azaba arimo yigaragarizamo mu gisekuru kibere komeze mfuruka arimo avugisha ijwi rikomeye ry'impanda avuga ibintu byose bigomba kuva bidatinze rero muri marayika message we niwe Kristo azaba arimo ahamagariramo akusanyiza mu ntamaze zo ku munsi wa nyuma mu gisekuru kibere komeze mfuruka mu mubiri we wibanga ugizwe nabizera nkuko yavugiye muri buri marayika message we muri buri gisekuru ku munsi wa nyuma mu kigihumbi cya 7 mu gisekuru kibere komeze mfuruka naho azaba arimo atuvugisha ari muri marayika message we atubwira ibintu byose bigomba kuva bidatinze kandi intore zizaba ziteze amatwi ijwi rya Kristo kubera yuko bazaba bumva ijwi ry'umwungeri mwiza anyuze muri marayika message we kandi intore ze arizo ntamaze mukumva ijwi rye zizaza zinjire mu mukumbi w'umwami zinjire mu mubiri wanga wa Kristo mu gisekuru kibere komeze mfuruka kandi bazaba bari imbere mu mukumbi w'umwami kandi hazaba umukumbi umwe zigire n'umwungeri umwe umwungeri ni Yesu Kristo niwe mwungeri mwiza naho umukumbi cyangwa se umukumbi nitoro ry'umwami Yesu Kristo buri muntu wese ufite izina rye ryanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama azumva ijwi ry'umwungeri mwiza ijwi rya Yesu Kristo ahamagarwa kusanyizwe hamwe kandi ashyirwa imbere mu mukumbi w'umwami no kuvuga ngo mu itorero ry'umwami Yesu Kristo rero mwumvise yuko itorero ry'umwami Yesu Kristo yaba iryo mu bisekuru byatambutse niryo rifite isezerano ryo kuzuka bari mu mibiri y'iteka ryose ndetse n'intore zo kumusoma wa nyuma mu gisekuru kibere komeze mfuruka abariho ari bazima natwe nitubona abapfuye bazuka abapfire muri Kristo dufite isezerano ryo guhindurwa kw'imibiri yacu rero mu gisekuru cyacu hariho bamwe bazagenda ariko bazagaruka bari mu mibiri y'iteka ryose ariko hazabaho itsinda rigari ryo mu gisekuru kibere komeze mfuruka aho bazakomeza kubaho ari bazima babone abapfire muri Kristo bazuka bari mu mibiri y'iteka ryose kandi ibyo nibiba natwe nibwo tuzahera ko duhindurwe kandi uko niko tuzahera ko twakire guhindurwa Kristo yasezeranije Imana y'imperuka nivuga no kuvuga ngo hatangwa ubutumwa bwa nyuma kandi ni ubutumwa bwiza bw'ubwami ubutumwa bwo mu gisekuru kibere komeze mfuruka ndetse muri dispensation y'ubwami ubutumwa buvuga kukuza kwa kabiri kwa Kristo aje nk'intere y'umuryango wa Yuda umwami abami kandi umutware utwara abatware aje mu murimo we wo kurekarama rero iryo ni ryo zingiro rizaba rifitwe n'ubutumwa bwiza bw'ubwami nk'uko ubutumwa bwiza bw'ubuntu aribwo butumwa buvuga kukuza kwa mbere kwa Kristo nk'umwana w'intamba w'Imana aje gukora umurimo w'ubucunguzi ariwo murimo wasorejwe ku musaraba i Karuvari akuraho ibyaha byacu rero tumaze kumva yuko uguhindurwa kw'imibiri yacu
byarasezeranijwe ko bizasozwa ku munsi wa nyuma ubwo impanda y'imperuka cyangwa se ijwi rikomeye ry'impanda ijwi rya Kristo rizaba arimo rivugisha ishyanga rye ariko rinyujijwe muri marayika message we kandi akazaba arimo amenyekanisha ibintu byose bigomba kuva bidatinze uko niko kandi tuzamagarwa dukusanyizwemo ku munsi wa nyuma dutegurirwa guhindurwa bityo twakire umubiri w'iteka ryose none se kubera iki dukeneye uguhindurwa Intuma Pawulo irabitubwira kubera ko umubiri n'amaraso bisa bitabasha kuragwa ubwami bw'Imana umuntu ntago yakomeza kubaho ari muri umubiri waha ku isi adapfuye umuntu ntago yakomeza kubaho ari muri umubiri waha ku isi uyu mubiri waha udashaje kandi ngo ubore mu gihe runaka kubera yuko n'umubiri ushira w'igihe kirangira mu yandi magambo ntago uyu mubiri wabaho iteka ryose niyo mpamvu rero Kristo avuga bamwizeye ariko bapfuye abafite isezerano ry'undi mubiri mushya uzaba ari umubiri w'iteka ryose ariwo Kristo azabaha ku munsi wa nyuma naho twebwe abariho turi bazima tugakomeza kubaho turi bazima igihe abapfiri muri Kristo bazazuka rero hazabaho uguhindurwa kw'imibiri yacu tuzahindurwa mu turemangingo twibanze tugize imibiri yacu maze duhere ko tugire umubiri w'iteka ryose umubiri ufite ubugingo bw'iteka ryose uzaba ari umubiri wa gisore iteka n'iteka ryose ugaragara iteka ryose ufite imyaka iri hagati ya 18 na 21 y'ubukuru rero uko niko umubiri yasezeranije umeze umubiri yasezeranije buri ntore yose kandi tuzagira ishusho n'imisusire by'umukundwa wacu umwami Yesu Kristo rero uko niko tuzaba turi mu bwami bw'ubwiza bw'ingoma y'imyaka 1000 turi kumwe na Kristo twimye ingoma imyaka 1000 nyuma dukomeze no mwiteka n'iteka ryose turi abami ndetse n'abatambyi tuzaba kandi turi abantu bafite imibiri y'iteka ryose tumeze nka Kristo nk'uko yabisezeranije uko niko tuzagira umubiri w'iteka ryose wa ubwiza kandi tuzamera kimwe n'umukundwa wacu umwami Yesu Kristo nanone Pawulo abitubwira mu rwandiko rwa mbere yanditse abatesalonike igice cya 4 umurongo wa 13 na 17 atubwira kubirana n'ubu bwiru agira ati ariko bene data ntidushaka ko mutamenya ibyo basinziriye nuva ngo ibyo bapfire muri Kristo mutabara nk'abandi badafite ibyiringiro ubwo twemeye yuko Yesu yapfuye akazuka aba ariko twizera yuko Imana izazanana na Yesu abasinziriye muri we iki nicyo tubabwira tukibwirijwe n'ijambo ry'umwami wacu yuko twebwe abazaba bakiriho basigaye kugeza kuza k'umwami ese isezerano ni ry'abande ni ry'abasigaye kugeza kuza k'umwami ni isezerano ryo guhindurwa ntago tuzabanziriza n'atabasinziriye kuko umwami ubwe azaza amanutse ava mu ijuru arangura ijwi rirenga hamwe n'ijwi rya mare kukomeye n'impanda y'Imana nuko abapfire muri Kristo niwe bazabanza kuzuka mbere na mbere maze natwe bazaba bakiriho basigaye tuzahera ko dusanganira umwami mu kirere nuko tuzabana n'umwami wacu iteka ryose nuko mumaranishe imibabaro kubwirana ayo magambo rero aha ngatumvise uburyo abapfire muri Kristo bazazuka mbere na mbere maze natwe bariho turi bazima nitubona abapfuye muri Kristo bazu bari mu mibiri iteka ryose natwe nibwo tuzahera ko duhindurwe kandi nyuma yaho nyuma yo kumara hano ku isi iminsi iri hagati ya 33 na 40 turi mu mibiri mushya nyuma yaho tuzajya mu birori by'ubukwe bw'umwana w'intama mu ijuru kandi aho niho tuzahurira n'umukundwa wacu umwami Yesu Kristo tuzamubona we ari hariya mu birori by'ubukwe bw'umwana w'intama ariko hano ku isi we azaza ari mu mwuka wera arimo yigaragariza muri marayika message we arimo atubwira bino bintu byose bigomba kubavaho bidatinze kandi arimo adutegurira guhindurwa no kuzamurwa kuri uyu munsi wa nyuma no kuvuga ngo ukwigaragaza kwa Yesu Kristo ku munsi wa nyuma azaba ari muri marayika message we arimo atuvugisha akoresheje ijwi rikomeye ry'Imana kandi arimo atumenyesha bino bintu byose bigomba kubavaho bidatinze kandi mwabyumvise twumvise yuko we igikoresho cya Kristo kugira ngo Kristo azamuvugiremo avuga ibintu bigomba kuva bidatinze ni marayika message we niyo mpamvu ibyahishuwe 22:16 we ubwe Yesu aratwibwira ati jyewe Yesu ntumye marayika wanjye guhamiriza mwebwe ibyo kubw'amatorero ninde se yatumye avuze ko ari nde yatumye ni marayika message we ngo akore iki ngo atange ubuhamya bw'ibintu byose mu matorero yose no gutanga ubuhamya bw'iki bwa bino bintu byose bigomba kuva bidatinze muri kino gihe cy'erezo rero
Twumvise yuko tugeze mu gihe cyerezo ku munsi wa nyuma niba twongeye kuri kalendari imyaka y'ubukererwa ifite ubu ngubu. Rero twebwe dukwiye gusobanukirwa yuko twamaze kugera mu gihe cy'impanda y'imperuka cyangwa se ijwi rikomeye ry'impanda kugira ngo hamagarwe intore z'Imana kugira ngo zakire ubumenyi bwa bino bintu byose bigomba kuva bidatinze. None se uku guhamagara kubera hehe? Ni mu gisekuru kibere ikomeza imfuruka. Aho niho Kristo yigaragariza ari mu mwuka wera anyuze muri marayika mesaje we kandi akavugisha umujyo umwe ubugingo bwacu aduha bino bintu bigomba kuva bidatinze kandi akaduhishurira ubwiru bw'ikimenyetso cya karindwi akaduhishurira ubwiru bwo kuza k'umwana w'umuntu azanye n'abamarayika be ariko kuza kwa Kristo azanye n'abamarayika be. Ubu nibwo bwira ubukomeye cyane ibyanditswe bifite kandi nta n'umwe yaba mu ijuru no mu isi wigeze amenya buno bwira mbere kugeza mu gice cya 8 umurongo wa mbere mu byahishuwe igihe bwahishurirwaga mu ijuru maze ubu bwira bumenyekana mu ijuru. Ariko bose baraceceka kugira ngo hatabaho kwigana gahunda irebana no kuza kwa kabiri kwa Kristo aribyo ukumenwa kw'ikimenyetso cya karindwi. Kandi mutahuye uburyo buno bwiri bwo kuza k'umwana w'umuntu azanye n'abamarayika be ku munsi wa nyuma nuko ujya ngamagara kusanyiza hamwe intore zakoresheje ijwi rikomeye ry'impanda. Ubu bwari ubwiru bwari buhishe mu bitekerezo by'Imana. Nta wigeze amenya buno bwiru, nta n'umwe wari uzi ngo bizagenda bite, bizaba ryari, ese ni na hehe azahishurirwa buno bwiru. Ariko ubwo yego buno bwiru bwarahishuriwe, none twumvise yuko ubu bwiru bwagombaga guhishurirwa mu gisekuru cy'ubere kubeze furuka kandi muri dispensation y'ubwami ndetse ku munsi wa nyuma mu kinyumbi cya karindwi ndetse muri Amerika Latina ndetse na Karayibe. Amerika Latina na Karayibe aho niho buno bwiru ubwiru bwo kuza kwa kabiri kwa Kristo azanye n'abamarayika be akahamagara kusanyiza mu intoreze akoreshejwe ikomere ry'Imana abamenyesha bino bintu bigomba kuva bidatinze ari muri marayika mesaje we. Mwumvise yuko muri Amerika Latina na Karayibe niko buno bwiru bwagombaga guhishurirwa. None ubu twamaze kumenya yuko ubwo bwiru bwamaze guhishurirwa muri Amerika Latina na Karayibe. Ubu ngubu ntabwo bukiri ubwiru, ahubwo ni ugwishurirwa kw'Imana kwatanzwe, ni ubwiru bwahishuwe. None ubu ngubu turimo turanyurwa n'iyi migisha yose Kristo atuzaniye mu kwigaragaza kwe ari muri marayika mesaje we, atuvugisha akoreshejwe ikomere ry'Imana, akatumenyesha bino bintu bigomba kuva bidatinze kuri uyu munsi wa nyuma. Rero mwumvise impamvu muri Amerika Latina na Karayibe intore z'Imana zirimo zihamagarirwa zihakusanyirizwa hamwe zishyirwa mu ribanga wa Kristo mu gisekuru cy'ubere kumeze imfuruka muri dispensation y'ubwami. Kandi Kristo nibo arimo amenyesha bino bintu byose bigomba kuva bidatinze kuri uyu munsi wa nyuma kandi uko niko arimo adutegurira uguhindurwa no kuzamurwa kuri uyu munsi wa nyuma kugira ngo bityo twakire umubiri w'iteka ryose Kristo yasezeranije buri wese muri mwebwe ndetse nanjye ubwanjye. Ubu turiho mu gihe ubwo ubwiru bwo guhindurwa vuba bidatinze buzahinduka ukuri busore usorere muri buri wese muri twebwe ndetse no mu bapfire muri Kristo bazazuka bari mu mibiri y'iteka ryose. Ubu turiho ndetse dutuye mu gace aho buno bwiru bwagombaga guhishurirwa kandi ni naho Imana yagombaga kwifita umubare munini w'intore zayo zigomba guhindurwa ari bazima kandi barangiza bakimana ingoma na Kristo yaba imyaka igihumbi nyuma yaho bagakomeza no mu iteka n'iteka ryose. Aho harimo haravugwa ku bazaba barimo bariho ari bazima muri kino gihe ndetse hiyongereho n'abagiye cyangwa se bapfuye mu mibiri yabo ku bisekuru byatambutse. None se ni ryari cyangwa se ni gihe ki tuzahindurwa? Icyo ni kimwe mu bibazo dufite hano muri iri somo ryitwa ubwiru bwo guhindurwa. Ni ryari cyangwa se ni gihe ki tuzahindurwa? Ni ku munsi wa nyuma cyangwa se mu kinyagihumbi cya karindwi kandi mu gisekuru cy'ubere komeza imfuruka muri dispensation y'ubwami. None se guhindurwa kuzabera he? Ni mu gisekuru cy'ubere komeza imfuruka kandi muri dispensation y'ubwami kandi bizaba mu kinyagihumbi cya karindwi cyangwa se ku munsi w'imperuka. None se ni ngombwa ko umwami aza kugira ngo duhindurwe dushingiye ku Batesalonike ba mbere 4:17? Yego rwose niko bimeze. Umwami Yesu Kristo aje ari mu mwuka wera ari muri marayika mesaje we afite ubutumwa bwiza bw'ubwami afite ubutumwa bw'ijwi rikomeye ry'Imana arimo atumenyesha bino bintu byose bigomba kuva bidatinze nk'uko n'ubundi yagiye aza muri buri gisekuru mu itorero ry'abanyamahanga
yabaga anyuze muri buri marayika mesaje kugira ngo ahamagare intoreze zo muri buri gisekuru mu itorero ry'abanyamahanga. None se kandeba ikindi kibazo dufite angaha, ni ubuhe bumenyi buzatangwa kugira ngo duhindurwe? Ni ubumenyi bwo kuza kwa kabiri kwa Kristo nk'intare y'umuryango wa Yuda, nk'umwami w'abami kandi umutware utwara abatware, aje mu murimo wo kurekarama, yihishe kandi yihishurira ari muri marayika mesaje we. Iri ijwi ry'impanda ese rizumvikanira mu ijuru cyangwa ni mu isi? Naha ku isi, kandi hagati mu biremwa abantu niho hazumvikanira ijwi ry'impanda y'imperuka cyangwa se ijwi ry'impanda ikomeye y'imperuka. Iyo ni impanda y'ubutumwa bwiza buzumvikana burimo bumenyekanisha ukuza kwa kabiri kwa Kristo nk'intare y'umuryango wa Yuda, umwami w'abami kandi umutware utwara abatware, aje gukora umurimo we wo kurekarama. Kandi ubwo nibwo Kristo mu mwuka wera azaba yihishe kandi yihishurira muri marayika mesaje we, arimo atumenyesha bino bintu byose bigomba kubaho vuba bidatinze. None se n'igihe ki ubwo umuntu azagera ubwo ahindurwa? Kuberebana na gihe ki ngo ni ryari umuntu azahindurwa? Aha ntago nsobanukiwe ikiganishwaho, ikivugwa niba ari iminota cyangwa se igihe nk'igisekuru cyangwa se dispensation cyangwa ikinyagihumbi. Ariko niba ari kuberebana n'igisekuru, ni igisekuru kibere komeza imfuruka. Niba ari birebana na dispensation, ni dispensation ubwami. Niba ari birebana n'umunsi ariko kumana, rero uwo ni umunsi imperuka. Ariko kuberemwa abantu icyo ni ikinyagihumbi cya karindwi. Naho kubirebana n'igihe gisanzwe, kubirebana n'iminota cyangwa se amasegonda cyangwa se amasaha, igihe tuzabona abapfiri muri Kristo bazutse, uzaba ari igihe urebeye ku isaha yawe, nibwo uzabona igihe Kristo bizamutwara kugira ngo ahindure imibiri yacu. None se uwo mubiri wahinduza uzaba umeze ute? Uzaba umeze nk'umwami wacu Yesu Kristo. Uzaba ari umubiri w'iteka ryose, umubiri uhawe ubwiza, kandi uwo ni umubiri Imana yagennye isi itararemwa iwugenera buri wese mu ntoreze, iwugenera buri wese mu bana be nk'imfura ze. Ariko bitewe n'icyaha cyabereye mu ngo bya Edeni, byadusabye kwambara uyu mubiri upfa ubora kandi ugiye gishira, wabyawe na papa na mama, ndetse tuba muri iyi mibiri ipfa mu gihe gishira, kugira ngo ariko duhure n'ubugingo bw'iteka Yesu Kristo mu gihe twagenewe kubamo, nk'uko byagendekeye ndetse n'abana b'Imana babayeho mu bihe byatambutse, kugira ngo bityo duhure na Kristo kandi bityo twakire Kristo nk'umucunguzi wacu, maze ibyaha byacu byose byezwe n'amaraso y'umwana w'intama Yesu Kristo, maze twakire umwuka wa Kristo. Uko niko tuvuka ubwa kabiri. Rero muri uko kuvuka gushya, aho niho twakirira umwuka wa Kristo, aho niho twakirira umwuka wa Teofania, kandi uko niko tuba dutangiye neza, kubera ko tuba dutangiye neza neza nka kwa kundi Yesu yatangiye. Ubwo we mbere yo kuza mu mubiri wa kimuntu hano ku isi, mbere na mbere yabanje kugira umubiri wa Teofania muri dimansiyo ya gatandatu. Rero ibyo ngibyo twebwe bitubaho iyo tumaze kwizera Kristo nk'umucunguzi wacu, ibyaha byacu bikezwe n'amaraso y'umwana w'intama, maze tukakira umwuka we wera. Aho niho tuba tugeze neza neza mu gihembwe kimwe nk'igihembwe Yesu Kristo yari arimo mbere yo kuza hano ku isi mu mubiri ufatika. Kandi nyuma yaho nitumara guhindurwa, nibwo tuzaba tugeze mu gihembwe kimwe nk'icyo Yesu yarimo igihe yari afite umubiri ufatika hano ku isi. Kubera ko tuzaba dufite umubiri w'iteka ryose, kandi tuzamera kimwe n'umukuru wacu umwami Yesu Kristo. Ibyanditswe byo mu byashuwe 3:14 hatubwira yuko Kristo ari we itangiriro ry'ibyaremwe n'Imana, itangiriro ry'ibiremwa bishya, ibiremwa Imana irimo irema hagati mu biremwa abantu. Kubera yuko ibyaremwe bya kera cyangwa se bishaje byaje binyuze muri Adamu, kubera icyaha ibyo biremwa byaraguye, maze ibyo biremwa bihinduka ababasha gupfa. Kubera ko uwo munsi muzarya nibwo muzapfa, niko Imana yabwiye Adamu. Rero kubera icyaha cyabereye mu ngo bya Edeni, urupfu rwinjiriye mu muntu umwe Adamu, nuko rero abakomoka muri Adamu bose bagiye baza bamaze gukatirwa gupfa kubera ko igihembo cy'icyaha n'iki? Ni urupfu. Rero binyuze muri Kristo ubugingo bwamaze kwinjira, iyo twakiriye Kristo rero nk'umucunguzi wacu,
ubwo nibwo hakorwa kuvuka gushya tukakira umwuka wa Kristo. Uko niko twa tuvutse tuvukiye muri indi shyanga rishya, ishyanga ari ryo Yesu Kristo abera imfura muri bo. Ni ishyanga kandi rifite ubugingo bw'iteka ryose, kugira ngo ku munsi wa nyuma twakire umubiri w'iteka ryose uwo Kristo yasezeranije buri wese muri mwebwe, ndetse nanjye ubwanjye, ndetse n'abapfuye muri Kristo bose aribo bazazuka ku munsi wa nyuma. Abantu bose rero bazakira umubiri w'iteka ryose ku munsi wa nyuma, bafite amazina yabo yanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama, kandi yanditswemo isi itararemwa. Rero niyo mpamvu mu gihe bagenewe kubamo, buri wese mu gihe yagenewe kubamo, yagiye ahura na Kristo muri gahunda y'ubucunguzi bwa Yesu Kristo, kandi ibyaha bye bikezwa n'amaraso ya Yesu Kristo, kandi akakira umwuka wa Kristo mu yandi magambo akakira ukundi kuvuka gushya. Uko niko yagiye ahabwa umubiri wa Teofania, umwuka wa Teofania muri dimansiyo ya gatandatu, kugira ngo ku munsi wa nyuma azakire umubiri ufatika kandi w'iteka ryose uhawe ubwiza, bityo ahere ko agira ishusho n'imisusire by'umukundwa wacu umwami Yesu Kristo. Rero tumaze kumva yuko hazabaho uguhindurwa k'umubiri ufatika, kandi nibyo bigenewe buri mwana wese w'umuhungu n'umukobwa w'Imana, bigenewe buri ntore yose y'Imana yanditswe mu ijuru mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama. Abo ni abagize umubiri w'ibanga wa Kristo, ni ukuvuga ngo itorero ry'umwami Yesu Kristo. Izo kandi ni intama za Kristo, intama z'umwungeri mwiza. Izo nizo ntama yagiye ahamagara muri buri gisekuru anyuze muri buri marayika mesaje. Naho kuri uyu munsi wa nyuma nibwo ahamagara intama ze zo ku munsi wa nyuma akoresheje marayika mesaje we, akoresheje iki? Ijwi rikomeye ry'impanda. Kandi yarangiza akabakusanyiriza hamwe mu mubiri w'ibanga wa Kristo mu gisekuru cy'ibiri rikomeza imfuruka, ari wo mukumbi w'umwami Yesu Kristo. Yaravuze ati intama ze, intore ze zizumva ijwi rye. Uko niko byagiye bigenda muri buri gisekuru, ndetse ni nako bimeze muri kino gihe cyacu mu gisekuru cy'ibere komeza imfuruka, ni nako birimo bigenda neza neza. Ni nkuko, niyo mpamvu rero twebwe duteze amatwi ijwi rya Kristo kuri uyu munsi wa nyuma, arimo atumenyesha bino bintu byose bigomba kuva bidatinze, kandi uko niko turimo dutegurirwa vuba bidatinze guhindurwa, ndetse no kugira umubiri w'iteka ryose uwo Kristo yasezeranije buri wese muri mwebwe, ndetse nanjye ubwanjye, kugira ngo bityo tutazigera namba twongera kubabara, ntituzongere ndetse no kurwara, ndetse nta nubwo tuzongera gusaza, nta nubwo tuzongera gupfa. Kubera yuko intumwa Pawulo itubwira yuko nihamara kubaho uko guhindurwa, nihamara kubaho guhindurwa, aravuga ngo kuko uyu mubiri wari ukwiriye kuzambikwa kutabora, kandi uyu mubiri upfa ukambikwa kudapfa. Ariko uyu wari numara kwambikwa kudapfa, n'uyu bora ukambikwa kutabora, nibwo hazasohora rya jambo ryanditswe ngo urupfu rumizwe no kunesha. Ubwo nibwo urupfu ruzarangira mu bana bahungu ndetse n'abakobwa b'Imana, kubera yuko icyo gihe tuzaba turi mu mubiri w'iteka ryose, kandi tuzagira ishusho n'imisusire by'umukundwa wacu umwami Yesu Kristo. Rero kugira ngo atangwe ubuhamya bw'ibintu bigomba kuva bidatinze, Kristo aravuze ati jyewe Yesu ntumye marayika wanjye kugira ngo atange ubuhamya bw'ibintu byose mu matorero yose. Ibi ni ibintu bigomba kubaho. Ibyahishuwe 22 umurongo wa 16. Rero twumvise ubwira ubwo guhindurwa, ubwo intore zihamagarwa zikusanyizwa hamwe kuri uyu munsi wa nyuma, kandi zitegurirwa uko guhindurwa kw'iyi mibiri, ariyo mibiri tugiye kwakira, ubwo tuzahabwa umubiri w'iteka ryose. Ubushakashatsi ndetse n'abantu benshi bagiye bashaka isoko y'ubusore, kubera yuko bose bagiye bifuza kuba w'iteka ryose nta bibazo bafite. Ariko mwumvise ahari isoko y'ubusore ahariho, ni muri Yesu Kristo. Kristo yaravuze ati niwe uzaduha ubugingo bw'iteka kandi buhagije, uvuga ngo ubugingo bw'iteka. Ibyo ni byo yasezeranirije intama ze. Niyo mpamvu rero yasoje gahunda y'ubucunguzi apfira ku musare Karuvari, kandi igihe buri muntu wese yakiriye Kristo nk'umucunguzi we kandi akakira n'umwuka we wera, ibyaha bye bikererezwa amaraso ya Kristo, uwo muntu avutse ubwa kabiri, nk'uko Kristo yabibwiye Nikodemu ko ari ngombwa kuvuka ubwa kabiri, kubera ko utabyaye ubwa kabiri ntabasha kubona ubwami bw'Imana, nuvuga ngo ntabasha kubusobanukirwa, kubera ko ari ngombwa kubyarwa n'amazi n'umwuka kugira ngo umuntu abone kwinjira mu bwami bw'Imana. Yohani igice cya 3 umurongo wa 1 kugeza ku murongo wa 6 niko Kristo abibwira Nikodemu amubwira ibyo byose. Kubera yuko hakenewe kubyarwa na Kristo, kubyarwa n'amazi n'umwuka kugira ngo barirwe
murindi ishyanga rishya ubarirwe mu byaremwe bishya ari byo biremwa byabanjirijwe na Yesu Kristo kandi bigakomereza kuri buri muntu wese ufite izina rye ryanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama akaba yarakire Kristo nk'umucunguzi we kandi na n'ubu uwo murimo uracyakomeje gukorwa muri buri wese muri mwebwe ndetse nange ubwanjye kugira ngo ku munsi wa nyuma tubone kwakira umubiri mushya umubiri w'iteka ryose kandi tubeho iteka n'iteka ryose rero twari duteze amatwi ubwiru bwo guhindurwa kandi tumaze kumva ibi byose bizaba birimo biba mbere yo guhindurwa kugira ngo abantu bategurirwe guhindurwa kuri uyu munsi wa nyuma ubwiru bwo guhindurwa ryabaye ihirwe rikomeye cyane kuri jyewe kuba nari kumwe namwe bakundwa nshuti na bene data mwebwe muri hano n'abakurikiraniye kuri radio mbaha buno buhamya bw'ubwiru bwo guhindurwa uguhindurwa k'uyu mubiri ariwo mubiri tuzahabwa kuri uyu munsi wa nyuma twebwe bariho turi bazima kandi tugaba twarasigaye turi bazima kugeza ubwo abapfiri muri Kristo bazazuka bari mu mibiri itabura niba hariho umwe wo muri twebwe ugiye mbere azagaruka ari mu mubiri w'iteka ryose nuko rero nta bibazo bihari kubagenda kubera yuko bafite isezerano ryo kugaruka bari mu mubiri w'iteka ryose ariko twe dusigaye tugasigarana harangiza akabo kuzuka kw'abapfiri muri Kristo tukababona rero tuzahera ko duhindurwe ko niko tuzagira umubiri w'iteka ryose uwo Kristo yasezeranije buri wese muri mwebwe ndetse nange ubwanjye kandi tuzahera ko tugire ishusho n'imisusire by'umwami Yesu Kristo none se bari hehe abo bose bazumva ijwi rya Kristo ku munsi wa nyuma kandi bakaba bafite isezerano ryo guhindurwa no kuzamurwa dore nitwe turi aha muri Amerika Latine na Karayibe dutegereje guhindurwa kwacu icyami imigisha Yesu Kristo mareka w'isezerano ikabana na buri wese muri mwebwe ndetse ikanabana nanjye vuba bidatinze twese duhindurwe kandi tuzamurwe nk'uko Kristo yabisezeranije mu izina ry'iteka ry'umwami Yesu Kristo amen kandi amen reka bundi bushya basigane na Revera Miguel Bamizazi Manine kugira ngo abahe mwebwe bakundwa nshuti na bene data mukurikirane kuri radio abahe adresse na telefone izo mwebwe mwabasha guhamagaraho kugira ngo muhabwe ibitabo nta kiguzi maze bityo mube mufite izindi conferences zimeze nk'iyi ngiyi ariho mushobora kuba mwaronkera ubumenyi bwagutse burebana na gahunda y'Imana ijyanye n'iki gihe cyerezo kugira ngo bityo mube mwiteguriye icyo gikorwa gikomeye cyane cyo guhindurwa k'uyu mubiri ufatika kugira ngo tugire umubiri umeze kimwe n'umwami wacu Yesu Kristo maze tubeho iteka n'iteka ryose kandi tubeho iteka n'iteka ryose nta bibazo dufite tubeho iteka n'iteka ryose tudasaza tubeho iteka n'iteka ryose nk'abami ndetse n'abatambyi turi mu bwami bw'ubwiza bw'umwami Yesu Kristo hamwe natwe bundi bushya Revera Miguel Bermudez Marini icyami Imana ikabaha imigisha kandi mbashimiye cyane uburyo mwateze amatwi mwitonze